Aya. Amakuru nasanze aho ngaho arakomeye. Ndabye mu cyumba mbona imyenda y'umutware ntaye hari. Ayiwe. Ndabye varisi aho tubika amadosiye mbona ibintu bimeze gutyo. Nsohoka hanze mbaza umuturanyi. Umuturanyi arandeba ubona ko angiriye impuhwe. Umukobwa yaraje anterera uruhinja rw'amezi atanu. Bigaragare ko nkora mariage uwo mukobwa yari yabyaje. Yanzaniye uruhinja rw'amezi atanu. N'uyu munsi amasezerano nagiranye n'uwo mukobwa yanditse ndacyayabitse. Njye ntago ndi dosiye mu biro y'abagabo, sindi n'ikibuga bakiniramo. Ahubwo njye uwo nkeneye n'uwo twafatana amaboko tugakizwa kimwe, tukizera kimwe, tukagira intego imwe, tugafatanya muri byose, akankunda nkamukunda kandi akandinda gukomereka. Nongeye kubasuhuza cyane kandi mbifurije ibihe byiza mwese mukomeje kudukurikira, mwese mukurikira ibiganiro byacu kuri Host TV Show. Bahaye ikaze no mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi. Nk'ibisanzwe ntabwo mba ndi njyenyine, ndi kumwe n'umutumirwa wacu. Uyu munsi rero turi kumwe ntabwo ari ubwa mbere aje, umaze kuba umusangwa Josée, si byo? Yego. Mite se? Ni byiza. Umeze neza? Cyane cyane. Cyane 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 cyane. Cyane cyane. Habaye iki nyuma yo kuva muri uru rugo? Kuva muri uru rugo, urugo narugiyemo umugisha. Uru rugo nabonye inshuti, naruvanyemo inshuti. Wow. Uru rugo narukiriyemo ibikomere. Ubu nanjye uyu munsi wa none numva telefone imbwira ngo humura komera. Wow. Rero niyo mpamvu mvuga ngo ni cyane cyane. Wow. Uru rugo byabaye byiza. Byabaye byiza vraiment nyuma yo kuhava. Byabaye byiza. Ndumva nanjye nishimye. Byabaye byiza. Hari ikintu gikomeye cyarubereyemo. Uyu munsi ufite amakuru y'iwacu kwa papa. Oh no. Warambwiyeho akantu gatoya ariko ndamubwira nti reka tuzabivugane. Nshobora kuba nari ndimo ndaguruka. Yego. Nabonye umuntu uzi kuva kuri sogokuru ubyara papa. Yego. Wabanye na papa. Bakinanye nawe. Mbese nsanga ahubwo bari kwandikaho, hari igitabo bari kwandika bavuga ku iwacu. Iwabo wa papa wanjye. Rero urumva hari amakuru namenye ntari nzi. Yego. Hari abavandimwe ba papa namenye ko babayeho ntari nzi ko bigeze babaho mu gihe cyanjye cyo kumenya ubwenge bari barapfuye. Numva nongeye nsubiyemo imbaraga mbonye umuntu uzi iwacu. Yego. Ndanamushimira cyane. Hari abandi wabonye baho bakiriho byibuze? Ntabwo ndamenya ariko hari undi muntu wampamagaye umusibe ejo bundi ambwira ko hari abandi bana papa yari yarabyaye na murumuna we ngo yumvise amakuru ko baba bariho ariko batari mu Rwanda bari muri Malawi. Yego. Ariko nta contact zaba afite, ntabwo yigeze avugana nabo ariko ayo makuru yarayumvise ko hari abandi bana buzukuru ba Sekinanka bariho. Yego. Ariko njye ntago yaratunguwe yambwiye ngo afite amatsiko yo kumbona. Urumva rero ko uru rugo rwanyu ni rwiza. Rose TV Show hano ni mu rugo, habaye mu rugo. Vraiment ndishimye, urabona ko mfite akanyamuneza. Akanyamuneza. Warabonye amakuru meza menshi cyane. Nabonye inshuti, nabonye abavandimwe. Wow. Bambwira ngo komera, ndumva nafata n'umwanya wo kubashimira. Mbere ya byose mbanje kubasuhuza inshuti za Rose TV Show, abakurikirana ibiganiro, babanye nanjye, bakurikiranye ikiganiro nakoze, vraiment bampamagaye, Imana ibahereze umugisha. Abankomeje ndabashimiye. By'umwihariko hari abantu bari muri Amerika b'abavandimwe babiri nibo babanje kumpamagara. Ndabashimira cyane. Sinari nzi ko hari abantu bagifite umutima wakira umuntu. Ariko Imana ibahe umugisha, ndabashimiye, naranyuzwe. Amagambo mwiza mwanganirije, inama mwangiriye, ibyo mwakoze byose, Imana ibahereze umugisha. Wow. Ndashimira undi muntu uri muri France. Yabanye nanjye, aranyihanganisha, arankomeza. Nawe Imana imuhe umugisha.
uyu munsi wa none we yambye ati ndi nk'umubyeyi wawe cyangwa se ndi nka musaza wawe. Wow. Rero nawe ndamushimiye. Hari umumama umwe ari Tanzania. Ndamushimiye by'umwihariko yabanye nanjye nawe. Yaranganirije twaravuganye jema mama nuza gukurikira iki kiganiro umve ko nagushimiye Imana iguha umugisha uwo mutima ugira bakeya kandi data wa twese akwibuke mu byo ukora byose yego ndashimira undi mwana twiganye nagiye mbona abantu benshi nari narabuze yo nagiye mbona abantu benshi nari narabuze nabo barambuse nimero zanje azikura hari hasi arampamagara ati Josée ampamagara nakazi nabanyitaga kera turavugana vraiment ubu turi kuvugana ampuzo nabandi bavandimwe ntari mfitiye nimero vraiment nawe Imana imuha umugisha rwose kandi umugirire neza nawe ari mu bantu ba mbere bampamagaye baravuga courage wawo guma kuri iyo mana komera ubuzima ni bwiza ibigiza biri imbere numva nanjye mfite imbaraga numva ukuntu numva ubu ngenda nkomeye umuntu hatari numva ngenda nkomeye bankoreho mpamagare rose nagira unkoraho ndahamagara undi ubu mfite abantu nanjye ntago nkiri genyine yego ndashima Imana rwose yabanye nanjye ibana nabo baramamagara ituma buriya rose gukundwa n'umugisha kuba hari umuntu wakumva akakubwira ngo numvise ibyawe agafata uwo mutwaro akabugira nkuwe akagira n'ishyaka ryo gufata amayinite ye agafata n'umwanya we akaguhamagara sha numvise rwose pe ijuru ryanjye narigezemo nabonye inshuti ndimo ndaganira n'abantu komera bankomeza bangira inama hari undi mugabo uriya ari hanze nawe yavuye mu gihugu cy'i Burundi ariko amaze igihe hanze nawe ndamushimiye cyane yagiye angira inama nyinshi yampaye amayide menshi yarankomeje Imana imuhereza umugisha nawe ndamushimiye n'abandi bose banyoheje ama message kuri WhatsApp abanyandikiye message bisanzwe hari undi mu papa nawe wamamagaye aramvugisha vraiment byagenze neza nawe Imana imuha umugisha ntago navuga izina rye ariko arampamagara akeneye kumenya amakuru yanjye ukumva mu gitondo waramutse gute wiriwe gute urumva Yesu yakoze imirimo biciye muri uru rugo Imana rero ibahereza umugisha ni benshi ntago nabavuga ngo barondore gusa muri rusange abantu bo kuri Rose TV ndabashimiye Imana ibaha umugisha ababyeyi bahari Imana ibaha umugisha abasore bahari Imana ibaha umugisha abapapa rwose Yesu abampera umugisha mwarakoze naranyuzwe Rose niyo umuntu atafata ibifatika ngo abiguhe ijambo ryiza rikomeza umutima kandi rikagarura ibyiringiro mu mutima wari wihebye umubu hari amayide menshi hari inama nyinshi ndi kwakira muri make hari ibyumba by'umutima wanjye byari byarafunzwe ariko uyu munsi byakingutse uyu munsi ndumva mfite irindi yerekwa cyangwa indi vision ya hazaza kubera ko sinzi ko ndishimye ntabwo ushaka kubyumva Josée ntabwo ari bwa bwigunge ibyumweru bibiri bishize mvuye hano narabyibushye warabyibushye nanakubwiye uranasa neza cyane narabyibushye vraiment nabonye abantu muri imfura reka mvuga ngo muri imfura kandi uwo mutima bazawukomeze narindi kukubwira ngo niyo umuntu atafata ibifatika ariko akakubwira ngo komera iryo jambo nariherukaga kera naryo narinzi nagira ngashimira na papa wanjye mushumba umwe bumvise mu buhamya nawe namubwiye ngo kurikirana ikiganiro natambukije narambwa courage nawe Imana imuha umugisha ubwo papa mushumba tuzamutumira wa mugani nawe tuze turamushimira yego sibyo iyo gaho icecekere iyo gaho irahari ni surprise reka mencecetse none ataza kurungurukaho akabimenya tuzabivugira mu gikari akuzi ko ari ibyo cyo kintu tuzabivugira mu gikari Imana ibahereza umugisha rero uyu munsi nishimiye kongera kugaruka kuganira namwe kubera ko iyo umuntu atanyuzwe ntagaruka ariko njye naranyuzwe tuzabana kenshi
ngiyumva mfite byinshi byo kuvuga yego uyu munsi nabatangiriye ubuhamya bwanjye bw'ubuzima naciyemo ariko buriya buhamya hari ibyo nabukuyemo yego uyu munsi wa none hari uwababaye muri bwa buzima nanjye narindimo nafasha yego cyane nafasha kuko nibwo buzima wabunyuzemo kandi pastor Mutesi n'ugiye kunda kuvuga ngo aho utaragera ntabwo ukwiye kuvuga ibyaha ntabyuze uvuga ibyaho ibyaho uvuye byaho wageze yego ni wowe nyine ububizi uvuga ibyaho uvuye buri amakuru y'urugendo amenywa n'abarugenzi iyo utarajya mu rugendo ntumenya ko mu nzira harimo imikuku cyangwa se harimo imisozi cyangwa harimo imikoke yego ariko iyo waruciyemo umenye imikuku irimo uyu munsi wa none navugana n'umukobwa ugiye gushaka cyangwa se nkavugana n'umumama umaze kugera mu rugo nkamubwira nti nyamuneka aha haba umukuku hano haba umukoki hano bimera gutye kubera ko urwo rugendo naruciye yego uyu munsi rero numvaga nifuza kuko abenshi bagiye bambaza bampamagara none se ubaye hute none se iyo myaka yose byagenze gute iyo myaka 10 se ukumva afite amatsiko yo kumenya makuru y'imyaka 10 urushako mbaye ndwihoreye rero uyu munsi numvise ntekereza kuvuga ngo kubahereza inzira nanone y'imyaka 10 namaze nyuma yo gutandukana n'umugabo wenda mpereye ku munsi umugabo yagendeyeho kugera no kuri uyu munsi twicariyeho hano murakoze rero mbere yuko ngaho tuhagera rero mbere ko twinjira muri urwo rugendo duhere ku munsi umugabo yagendeye kugeza uyu munsi turi kumwe ahangaha na Josée uri muraseka uyu munsi wishimye oya kereka bose mbaho abahobe ariko ndabahobe gutya reka nanjye mfate akanya gatoya ngushimire ko wabaye intwari ukabasha kudusangiza buriya buhamya bwawe ukadusangiza ruriya rugendo rwawe Imana ishimwe ko utabivugiye ubusa ahubwo ko wabwiye abantu utabwiye abantu batumva kutabwiye abantu birengagiza Imana ishimwe ko waguye ku bantu ndabashimira cyane cyane bikwiye ku mutima Imana yo mu ijuru yo itajya yibagirwa imirimo yacu dukora hano ku isi izakomeza ibibuke buri muntu wese wafashe umwanya we akagira icyo akora kuri Josée kugira ngo yongere aseke yongere yumve ko hari umuntu umukunda yongere yumve ko hari umuntu ushaka kumubwira ngo impore yongere yumve ko hari umuntu wamubwira ngo komera turi kumwe ukamuha ibitekerezo by'ubuzima bw'ejo hazaza Imana yo mu ijuru iba mpembere ibarebe neza ibarebe mba numva njyewe nizo nyungu zanjye yego ntagusha kumva wowe narabikubwiye nawe ubwe nti ntagusha kumva umunezero bimpa iyo hari umuntu waje ahangaha akahava ntahavane ubusa akahava nyine koko hakagira ni akagira igihinduka igihinduka ku buzima bwe rero ndabashimye abantu beza Imana ikomeze ibashyigikire namwe uko mushyigikira abandi namwe igikomeza ishyigikira ibyanyu bagize amatsiko yego bagira amatsiko ya biriya bikomere byose naciyemo mbo bambaze none se imbaraga wazikuye hehe se mbese bafite amatsiko yo kumenya ese noneho ubu ngubu bimeze gute yego rero niyo mpamvu navuze ngo nzagaruka mbasangize nanone umugabo amaze kugenda iya myaka igiye kuzura 10 nayo ifite ubuzima bwayo n'imikuku ni ya mikuku navugaga ariko icyo nshima Imana nago natsikiye ngo mvunike cyangwa nyingwemo mperemo ari nayo mpamvu bari kumbona kuri kamera mvuga gukomera kw'Imana igirengera umuntu bamutaye yonyine ikamwitoragurira uziko ubushize navuze ngo nta ukubwira ngo komera nta ukubwira ngo bite ijuru rirakurengera rikagutabara kuko buriya umuntu wese aba ari mu mugambi w'Imana kandi buriya namaze kubona ko ibintu byose ducamo Imana ibibizi abwire ka tubicemo kugira ngo twigishe umunsi wa none narindi kuvuga ngo hari ibyo nabwira umumama kuko urwo rugendo rw'inzira y'urushako naruciyemo ntago navuga watangariza umuntu inzira utarayinyuramo ahubwo iyo wayinyuzemo uyigiramo ukayimenya wamara kuyimenya ukayigisha abandi ibibi biri mu nzira n'ibyiza birimo umuntu aba yarabibonye
niyo mpamvu rero nanjye niyemeje uyu munsi kugaruka kuvuga kuri rwa rugendo. Ubuzima bw'umugore watawe uri wenyine. Yego. Abaho gute? Ari tubwe kujye kutubwira guhera ku munsi wa mbere. Umunsi wa mbere umugabo agenda. Ni amakuru marema. Hari ku itariki 15 z'ukwezi kwa 12 mu mwaka w'2012. Hari ku cyumweru. Aribwo nabyukaga nkategura nkuko bisanzwe twese twari abakristo twarasengaga. Negura nkuko bisanzwe ariko nsubiye inyuma gatoya hari utwaje kugenda tuza bitari byiza mbona ibintu bitari byiza ariko nkabiceceka nk'umugore w'umukristo nkihangana ngasenga numva ko Imana izahindura yego ariko nyuma yaho ntago ariko uko nabyize ariko byangendekeye uwo munsi kuri iyo tariki ndabyuka mu gitondo ndategura nkuko bisanzwe njya kubyutsa sheringwaze tujye ajye ku meza tujye gusenga hari mu gitondo rero ndamubyutsa ndamubwira sheringu no tujye muri dushe natuguye ameza tujye gusenga namumenyesha ko uwo munsi dufite inama kuko nari umuyobozi w'abadamu mu itorero nawe yari afitemo izindi nshingano mu bapapa dufite inama ya komite nyuma y'amateraniro ntubure arangije ambwira ngo okay ngo amazi yo ndayakaraba ngo nongere ndyame ngo ndananiwe cyane umunsi ntago ndi busenge okay numva ari ibyo ngibyo ariko umutima wanjye nkumva situation ndi kubona ntisanzwe bitewe n'ibibazo byari bamaze iminsi ndi kubona numva umutima urankubise ndavuga se wareka kujya gusenga ariko nkareba amaherezo y'uyu mugabo undi mutima ukambwira ngo none se nudasenga ubundi cyari bukore ufite imbaraga ziri bugihindure yego numva umutima unyemeje kujya gusenga ndagenda njya gusenga ndaterana bisanzwe ndumva nta kibazo materane yararangira maze kurangira inama turazikora zirarangira nka saa munani saa n'igice nibwo nageze mu rugo aya amakuru nasanze aho ngaho arakomeye ndebye mu cyumba mbona imyenda y'umutware ntayihari ndebye varisi aho tubika amadosiye mbona ibintu bimeze gutyo nsohoka hanze mbaza umuturanyi umuturanyi arandeba ubona ko angiriye impuhwe arambwira ngo umugabo yazinze aragenda se yajyanywe n'icyo hamba se nta kintu mwapfuye na namubwira none se ko duturanye umuryango wawe ari nguyu n'uwanjye akaba ari nguyu hari umunsi n'umwe arumva ntuhangana n'uyu mugabo ibibazo byanjye ndabyimenyera ibikeneye gukemuka tukabiganira aho ibyo atumva ntabyumve ibyo yumva akabyumva ibyo numva nkabyumva ibitagenda neza nkagerageza kubikosora ariko ntago nigeze nterana hejuru n'umugabo ngo mvuge ngo tuwa ntago nzi ntonganya hanze noneho yari n'indyarya kuko hanze ho yasangaga nanatetse gutyo urabona Kigali y'abantu bapangaye ushobora gushyira hanze imbaburaho akaza kanyicara uruhande yego ntaba ntahari nkuko nagiye gusenga ngasanga ibyo mu rugo abana bitayo yabatunganyije nta kibazo ntaba nagiye mu kazi kubera ko naracuruzaga ntaba nagiye mu kazi ngasanga nkumva ntashye ndi mu kazi nta kibazo mfite niba nzi ko umutware namusize mu rugo nta kibazo gihari ntago nigeze nkunda gutunga abakozi yego byacu twarabyikoreraga twabyikoreraga nta kibazo cyari gihari ariko hagati aho hari ya telefone najyaga numva yanteye trauma nkarwara n'umutima iriya telefoni rero ubwo hari hashize nk'ukwezi amvanye kwa muganga bamaze kudukorera castoring bamubwira ko ashyiramo vibrere muri telefoni ye kandi tugakemura ikibazo dufitanye gituma umutima wanjye uhagarara kuko basanze umutima wanjye utera gake cyane kubera bya bindi byose ngenda miramira ntafite uwo kubibwira nkumva ko bizakemuka ari Imana ibikemuye cyangwa se simbizi niba nari kuzabastinga ngaturika sinzi uko byari kuzagenda ubwo ngubwo arangije aranyicaza arambwira ngo rero uyu mutima ni ifuha ryawe kandi uyu muntu sinzareka kumuvugisha kandi ikindi ngiye ngutangarize narishatsemo narisuzumye nasanze ntarigeze ngukunda
none se niba utarigeze unkunda kuki waje kunsaba kubera iki se twageze ku rwego rwo kubibwira ababyeyi ukanjyana iwacu nkakujyana iwacu ukaze ukabwira iwanyu bakaza bagasaba tukajya guca mu rukiko tukugeze naho twinjiriye mu rusengero tubyemereye n'imbere y'itorero n'imbere y'abashumba n'ababyeyi n'inshuti n'abavandimwe mbaraga zagukoreshaga ibyo ngibyo zari zaragushukaga cyangwa uyu munsi wa none hari ahandi izo mbaraga wazerekeje arambwira ngo nimfate ibyo gusa yego aho kugira ngo uzicwe n'umutima nubona nakubishije nagiye ntuzankurikirane ntuzanyihambire ubwo bizaba byananiye uzandeke okay ubwo rero nkinjira mu nzu mvuye gusenga sanga wa mugabo yakoze ibyo yambwiye abishyize yarabigusezeranyije mu byukuri nawe urabyumva kubyakira naramukundaga kubyakira ko kanya nziko urugo rwanjye nta nkoni nduzimo nta ntonganya twaraganiraga nk'uko tuganira akambwira ibibazo bye nkamubwira ibyanjye bitagenda neza ibishoboka tukabikemura ibidashoboka tukabyihorera bajya kungira umuyobozi w'abadamu nuko babonaga couple yanjye ifite intangarugero ubuhamya bwiza nanjye mfite icyo nabwira umudamu noneho nahise njyama kuri matorasi zirambitse aho mu cyumba ndagarama ijuru rengwaho kurira birabura ntekerezo nahamagara muri ako kanya ndabanza mbitekerezaho ntago nahise nshoka ndira nashe kurira nyuma nahise mpamagara mushumba wanjye namubwira ntubira ko no ku rusengero mushumba yari ambashije ngo umugabo wawe ari he ko ntamubonye ndamubwira namusize mu rugo ambwira ko ananiwe gusenga byamunaniye kuza ariko ndamubwira ariko nushaka umuhungu wawe umushaka umuganirize ndi kubona isuri nta hari ibintu ndi kubona bitari kugenda neza mwaganira ukumva aho ikibazo kiri ati sawa ndaza kubikora ubwo ngubwo ngeze mu rugo ndarangije ndamuhamagara namubwira nti yewe wa muntu nsanze yagiye ate sagiye nti nta mwenda we ndi kubona mu rugo ibintu bimwe na bimwe ntabyo ndi kubona abaturanyi bambwiye ko apakinze ati oke ngwino hita uza hano mu rugo nahise mpamagara nimpite nza ndagenda nyine turicara turaganira ati guma aho ngaho buri aho ngaho ibyo byose yari afite impungenge z'uko nshobora guhungabana ashingiye kwanzi n'ibyo naciyemo ntihatangira kunkasoringa arankomeza ndamubwira ariko njye nta kibazo mfite ibi ntabwo bintunguye ariko kugira ngo nkomeze mbabazwa mu rugo mpore mfite ibikomere banjomba ibikwasi bambwira amagambo mabi banyurira ubwo ibyabaye reka mbyakire nuko ati ntabwo ndi burekeraho ndamuhamagara yaramuhamagara aramwitaba amubwira ngo ndashaka ko dusangira nimugoro mushumba amuhisha ko njyewe nagize gute namubwiye ko yagiye wamubwira ko yifuje ko ashaka gusangira n'abana be nimugoro ati n'umukobwa wanjye ndamukumbuye nkumbuye n'ibiryo yatetse ndashaka ko muza tugasangira ati nawe ngiye kumubwira niba utari mu rugo ngiye kumubwira amanuka aza ategura iby'umugoroba birategurirwa hano yego yaritabye araza turicara baraganira ati ndashaka kumenya ikibazo kiri hagati yawe n'umukobwa wanjye ndamubwira ngo ntagihari niba ntagihari se uri mu rugo cyangwa ntabwo uri mu rugo ati njyewe nagiye wajyanywe n'iki yakwirukanye se ndati oya nibwo yahise rero yongera asubiramo ya magambo avuga yuko yishakashatse agasanga yaribeshye nta rukundo akimfitiye noneho kugira ngo rero nkomeze nkomereke cyangwa mbane nawe atanyiyumvamo cyane yuko nta n'umwana we mfite arangije aravuga ngo yahisemo kugenda yego ati ubwo ngubwo ibizaba nyuma ntago mbizi nibwo mushumba yamubwiye ati rero na bibiliya ivuga yuko iyo usenze umugore umuha urwandiko rwo kumusenda buhora umukobwa wanjye
ndasigamubwiye ngo azabikora nyine ugiye abagiye yashakaga ibyivanaho ngaho gusa icyo ashima imana nuko ntacyo yabonye ndega nubwo abantu bo hanze batabura kuvuga ibintu bashaka ariko wowe bwe yabuze icyandega muri ako kare kuko twabanyanze yankunza azi ko ndi umugore ankunda azi ko ndi imfubyi nderwa no kwa mushumba ankunda azi ko nta kintu mfite urumva rero ndumva yaranzi wese yaranzi ntacyo nigeze muhisha buriya mu buzima bwanjye ndi umunyakuri namubwiye nkuko nabahaye buriya buhamya nawe naramwicaje namubwiye ngo bimeze gutya na gutya na gutya byagenze uko ntwarunzi unyemere uko ndi niba utanyemeye ubugiye ntagiye mfite cyo guta yego anyemere uko rero amaze kugenda sasa tuvuye kwa mushumba naratashye ese buretse gatoya mbere ko tugeraho ngaho kugira ngo wenda n'umuntu utarakurikiye kira kiganiro cya mbere abashe kumenya harya ubundi uwo nguwo umugabo wawe ukubwira yuko we nta kibazo abona mufitanye uretse kuba yari ishakashatse agasanga atakigukunda mu by'ukuri nta kindi kibazo mwari mwarigeze mugirana nta na kimwe ikibazo cyaje kubaho tumaze gukora mariage mu mezi atanu ya mbere nujuje amezi atanu umukobwa yaraje anterera uruhinja rw'amezi atanu bigaragare ko nkora mariage uwo mukobwa yari yabyaje yanzaniye uruhinja rw'amezi atanu n'uyu munsi amasezerano nagiranye n'uwo mukobwa yanditse ndacyayabitse y'uwo mwana nakiri mubwira ko umwana mumpaye ihere ngiye kumurera yabaho atabaho nzakora uko nshoboye ariko sindi imana kuko yaramuzanye ari umwana umeze nabi ndavuga rero uyu mwana ni ntakora inyandiko ejo ashobora kugira ikibazo ari mu maboko yanjye bikazambera ibindi tugirana amasezerano na nyina mubwa atazateza akavuye mu rugo rwanjye umwana ndamufashe ubwo ubuzima n'ubwanjye n'umwana na papa we rwandiko ndacyarufite wenda ibihamya hari utuntu ngiye mfite twibihamya urwandiko ndarufite icyo nicyo kibazo cya mbere cyankoshonye nkigera muri urwo rugo ariko mbasha kucyakira no kucyemera kuko uriya mugabo twabanye nawe yari yarandereye umwana yari yarabyari byoroshye kugira ngo nakire umwana we naramwakire ndanamukura n'ubu uwo mwana ndacyamukunda hari n'igihe mpamagara ababwira ameze ate nkumva nkeneye kureba ubukumi bwe kuko yarerewe mu biganza byanjye hanyuma rero umugabo amaze kugenda aho ngaho tuvuye mu biganiro na mushumba abonye ko byanze mushumba arambwira ati byihore wenda ni shatani wenda aragenda hanze yazitekerezaho azagaruka aho niho natangiye rero indi nzira nanone y'urugamba rukomeye yego ansize mu nzu turimo ukwezi ndavuga ibyo aribyo byose wenda kuri banki hari amafaranga ariyo kuko twari duhuje konti nirukiye kuri konti nsangayo nari nzi yarariho ntayariho ndaza njya kubwira nyir'inzu ndavuga rero ibyambayeho wabibonye umugabo yagiye ntago akiri mu rugo ndagusabye iminsi itatu ndaguha inzu yawe kuko kuyishyura ubu aka kanya ntabwo nabishobora nafashe abana mbohereza kwa mukecuru wamvanye muri aruferina abanjye umukuru we yigaga mu mutara umutoya nako ngako nareraga ubwo uwanjye uwo mwana nahashakanye niwe nohereje kwa wa mukecuru ndangije icyabayeho wa wundi wiwe nawe mwohereza mu miryango yo kwasi ubwo mfata ibintu ndabitsa kuko ako kanya gufunda ubuzima ntabwo nari kubishobora yego mfata ibintu ndabibitsa ntanga inzu y'abandi uwo munsi mbibitsa ndibuka ko naraye ku rusengero hari umupapa ndamushimira cyane twasenganaga ubungubu yasubiye Uganda yarampamagaye musanga Nyabugogo muri gare afata amafaranga y'ibihumbi makumyabiri arayampa ngo nshakishe uko nabaho naricaye mfata ayo mafaranga ndavuga aya mafaranga ibihumbi makumyabiri ntari bwishyure inzu ntari buvemo rasiyo
aya mafaranga ndayakoresha iki urugamba rw'amagambo rwatangiye ye wa umuvuga butumwa ye wa mugore wa muyobozi w'abadamu urumva amacumu atangiriye mu rusengero amagambo atangiriye muri bene data ntawaje kunsura ngo avuga ati mukobwa byagenze gute ese bimeze bite niki cyabaye ahubwo nagendaga mpura n'amakuru hanze numva birancanze yego ndavuga se ubundi iki gihugu ni igihugu ko nduzi nta mugisha ukirimo ndebe se ubu ngubundi naragendaga nkumva buri umwe wese ari kumbonaho kubonaho igisebo mugore mugabo yataye numvaga ko wenda ari nanjye bibayeho ngenyine yego noneho numvaga nta n'icyampangara kuko nabaye narindi mu buzima bwo gusenga mfite timu y'abamama benshi abize bakomeye nyoboye mvuga bakumva noneho ubu nzongera kwinjira mu rusengero ubu se ndavuga iki busi imiryango nubakaga nzongera kuyubaka gute baba ndi nagiraga inama kwibyo nabagiraga inama nge binaniye biragenda gute uzi cyo nakoze afashe amafaranga nkatisha jagwa abu Rwanda ndaruhunze hoya byabayeho byo njyewe bajyaga bavuga umusozi witwa Prayer Mountain i Bugande ngo umuntu ajya gusengeraho iyo agasubizwa yego avuga rero nta handi ho guhungira mfite ku bantu ntaho mfite ku muryango ntaho mfite ku itorero ntaho mfite noneho rero icyo ngiye gukora ngiye kuva muri iki gihugu ngende mbanze niyakire senge mbaze Imana ikimpora yego Imana ubundi irampora iki ya amafaranga mu 20 bampaye umva byahuje nuko mfite rese passe kubera ko n'ubundi nakoraga umurimo w'ifuga butumwa nabaganisharanye byangombwa kenshi nahise nkatishiriza huta icyo subira mu rugo gufata akabaga aho nari nabikije fata utwenda duke dutatu shyira mu ibaga nagiye na bisi ya saa 11 za nimugoroba ugiye kureba uwo musozi kugira ngo ujye gusenga byonyine gusa kuko numvaga nta handi ubuhungiro buri kuko ku bantu ntabwo nari narahabonye kandi noneho naho nari buhungire aho na Imana yari yampereye icyubahiro niho nari nsebeye yego ndavuga ibi ntabyo reka mve mu gihugu ngende wenda nzagenda numva umuyaga w'ahandi ntari guhura n'amagambo basi mbanze nkomere ngeze Kampala nahamagaye mu mama twigeze dusengana hano mu Rwanda ndamubwira nti ubu tuvugana ndi muri Kampala yari afite itorero ahita direct urumva ko mfite 2020 icumi rirangiza muri Kampala irindi icumi rizangarura nibiba ngombwa nta no kunywa amazi ntago byemerewe ntago mbyemerewe na bombo yasenkanago nayigura hanyuma ngise Kampala ndamuhamagara aturi hehe ndi muri gare kuri Trinity arangije yohereza umuntu uza kumfata kuri moto urumfite icyangira rokotse ndagiye iwe ku rusengero sinamubwira ibyambayeho ndamubwira ndashaka gusenga babyeyi muri kunyumva umumama uwo uri kunyumva yaba umumama yaba umupapa nari nzi ko indushyi ari abagore gusa nasanze hari n'abagabo b'indushyi kuko hari abo muri iyi minsi turi kuganira nkasanga nabo bafite ubuzima baciyemo ntimugasakurize mu kigeragezo cyangwa ngo muhuye nawe umubwire ngo ibi byambayeho narahageze ndaceceka ndamubwira nje gusenga numva ashaka gusenga mwima makuru y'ibyambereho mu Rwanda turasenga naho mu rusenyo nasanze basenze ampa n'ijambo ndabwiriza kubwire wagiye wahunze nawe ukeneye uguhumuriza bampaye akabwiriza abandi ariko icyo nshima Imana yabanye nanjye narabwirije rwose umwuka wera aramanuka amavuta araza abantu barafashwa wawe hanyuma tushoje kubwiriza rero abwira umukristo we ati ejo mu gitondo turajya kuri Prayer Mountain nicyo nashakaga twagiye Prayer Mountain bangezayo turasengana ariko nshaka kubitaro numvaga nshaka ahantu njya mavuza induru nkarira mbese nkumva nyine ikintu kindimo gishaka kubastinga kivamo yego naye nabwira rero munyihanganire njye kumera nka Yesu wabwiye intumwa ze ngo muhe mugumye hano kanya gato ndumva nshaka kwegera imbere ho gato bati nta kibazo ndagenda nko mu ntambwe nka 50 njya munsi y'igihuru
natangiye kuvuga ngo ariko mana wampoye iki imana iranyikasora ingira yonyine ikintu kirazo kiraturika ndarira ndarira mvuze induru ndarira ntarinde sengesho nakoze nararize nk'amasaha atatu ndi kurira numva amarira arakamye ashizemo amaze kushiramo ndihanagura hepfa uriya musozi barawutunganyije haba hari amazi ndagenda nkaraba mu maso nkora mu gasakoshi nisi gutufuta nyamuneka niba uri mu kigeragezo ntazagira umuntu gucisha amaso numva ndakomeye numva noneho mbaye nk'umusirikare wiyemeje urugamba uri kureba haduye imbere ye numva kama mbaya ubuzima ngiye kububamo ngiye kubucamo uko bimeze kose yego numva ndiyemeje urumva aho muri kwakurira niho imana yatangiye kumvurira cyagikomere navanye mu Rwanda noneho ahubwo hazi izindi imbaraga zinyemeza gukomera ndakomera numva ndakomeye numva nanahagarara gutyo ugakubitibuye hano ntihamanyuke urumva imbaraga imana yampaye zo gukomera narakomeye rero ndangije ndababwa rero uyu musozi ntago ndi buveho ndacyashaka gusenga urumva ko nari maze gukomera ndasenga uwo musozi abaho twahuriyeho dusengana imana dukora groupe de prière nini abantu bakira indwara mbona imirimo n'ibitangaza abantu barafashwa burya inzira z'imana ni inzira ndende imana integurira ibiterane mu mujyi wa Kampala wow icyo giye wagiye nagiyeyo wagiye ugiye kwisengera gusa uri mu muganga ushaka guhunga itorero n'abantu n'ibiki imana integurira ibiterane umunyarwanda kazi abagande rero bakunda abavuga butumwa b'abanyarwanda umunyarwanda kazi ari hari umunyarwanda kazi ari hari yewe narazengurutse Kampala untumiye ubwo aho ngiye kuvuga ubutumwa bakamita iki yego ntashyira navuye Kampala afite ubushobozi bwo kwishyura inza amezi atandatu wow urumva imana imana yego ubwo ngubwo nakose ibiterane nahereye mu rusengero rwo mu mama wanyakiriye tuvuga imana mvayo njyaho bitakenywa nzi ntumwe n'umushumba wari wanyumvise ku musozi Prayer Mountain naho mvuga imana imana ikora imirimo n'ibitangaza nabagiye bantumira ngo mbasengere bisanzwe mbabwira imana nkababwira imana ariko y'urugendo nzi ubuhamya bwi ko nta hantu imana itavana umuntu nta naho itamugeze nirengagiza cyagikomere ndimo ahubwo mvuga iby'imbaraga z'imana yanzuye yandokoye yankishije imihori kankiza amacumu mbihagararaho bigenda bifasha abantu mbona abantu barafashijwe mbona abantu buzuye umwuka wera mbona abantu bakunze imana bagize amatsiko ndavuga aha wasanga imana yankubise aka gategu kugira ngo nyikorere wenda umugabo yari yarafunze imiryango reka nyikorere wari waradamaraye naradamaraye sheri ari sheri nyamuneka ndataha kare umugabo atavuga ndavuga wenda reka mbikorere nisangarurira umugabo reka nyikorere neza isangarurira umugabo ibyo biramfasha muri icyo gihe mvayo ndaza ngeze I Kigali ndaza mfata agashamburete avuga ntago ndi bujye mu birenze ndiyakira nari naje namaze kwiyakira uzamvuge utazamvuga zarurere ndaba muri ubu buzima kugira ngo nkereye ubundi buzaza nkodesha agashamburete k'ibihumbi 20 nkishyura amezi atandatu ndangije nkomeza gusenga Imana noneho muri kwa gusenga Imana niko nagiye mpura n'ibikomere mpura n'amagambo yarananiranye n'ubundi ntiyabishobora n'ubundi ariyoberanya yari yaragiye Uganda yari yaracitse buriya ari amafaranga asanye umuntu umugabo aramutaye yarongeye atangiye ubundi buzima avuye gusambana mbese bavuga ibintu byinshi bitandukanye bari mu itorero nabo hanze nabo mu itorero abantu burya gukizwa ni mu mutima ariko bagombaga kubivuga kuko Imana yari yantanzeho ijambo bagombaga kurimfataho ariko ntawe mfitanye nawe ikibazo Imana yo mu ijuru yarababariye nanjye narababariye kandi ibyo byavugaga koko nari naranzwe naratawe ntawe naveba yuko yamvuze ngo naratawe nta n'uwo naveba yuko bavuze ko ingo zinaniye byari byo bavugaga ukuri ariko ndashima Imana muri iyi minsi ifite ijambo rivuga ngo wambonye manuka twahuye uzamuka njyewe manuka uyu munsi wa none witonde ejo dushobora guhura nzamuka nawe manuka kubera ko ibihe bihora bigira gute bisimburana
nuko ndakodesha njya kureba umwana wanjye aho ari nawe icyo gihe cyari kigeze cyo kuza muri secondaire araza byo kumujyana mu secondaire nziza biranga ajya kwiga 9 umutoya ubwo nawe mwohereza kwiga kwa nyirakuru ariho za ntandaro zo kutamenya kinyarwanda no gusibira uyu munsi akaba yiga mu wa gatandatu primaire yakaba yagiye ari mu wa gatatu secondaire ariko nkumva ko ngiye gushaka ubuzima ijambo nabwiye imana nayo ibwiye ngo mana uzambabare sinzigere nsufura cyangwa se ngo buri muntu wese ambonemo ikibazo kuko abantu bose banyizemo igisubizo cy'uwo imbaraga zawe no gukomera kwawe rero ntago nzicarana n'abaganya ngo nganye ahubwo ndebe undemere ibihamya bizatuma mvuga kugira neza kwawe Imana rwose igende ibana nanjye ariko noneho muri ubwo buzima urumva hajemo situation yo kubura akazi situation yo kurera abana noneho uri wenyine uri murakodesha urita ku buzima bwawe bwa buri munsi ni wowe bireba duca mu buzima bw'inzara mu buzima bwo kubura ubukode ubwo aho ngaho iyo nzu nahamaze umwaka yego mpamaze umwaka ibintu biba bibi ubushobozi burabura biba ngombwa kubera ko biba ngombwa yuko nyivamo numvaga nta muntu nagirana nawe ikibazo mu kuyivamo mbona handi hamakeya ndahajya uwo mu mama Imana mu umugisha twarasenganaga ndibaza ko nawe twamaranye umwaka n'igice natandukanye nawe 2014 natandukanye nawe 2014 yaranyihanganiraga niya mezi yageraga mara 5 yaratuzaga gaceceka igihe Imana icirinzira nabona ubwishyu nkamwishyura ariko ubwo ngubwo akazi karabuze muri Kigali biza kuba ngombwa yuko mva muri Kigali ahantu hose umuntu yandangiraga akazi najyagayo naje kujya gukorera igisenyi ari umuntu ndangiye akazi icyo gihe bari kwagura iriya stade ya Gisenyi ndagenda njya gukorayo ndibuka umugapita nahasanze nagiye ku mwaka akazi arangije arambwira ngo wayobye ntabwo akazi kawe kari hano ndamubaza se kubera iki nayobye ngo none se ubwo wewe wakwikorera umucanga na sima ndamubwira ntese sinjya bushaka kwaka akazi ngo akazi kawe kari muri office ngo kereka niba ushaka ko muri office ariko nyuma yaho nyine yaje kukampa ariko yabanje kumbwira gutyo ariko nabyo byatumye nshima Imana mu mutima niba yarabonaga ntakwiriye akazi ko kwikorera umucanga na sima akabona ko nkwira ko muri office navuze ngo Mana ushimwe cyakindi nagusabye cyuko nta muntu uzancishamo amaso waragikoze narahakoze ngira ngo nahakoze nk'amezi abiri maze kuhakora amezi abiri karangiye nkomeza nshakishiriza aho ngaho ubwo abana n'umukobwa wanjye nari namushakiye ishuri rya 9 hari ikabuye bose n'umutoya iriya byanze nawe yaje bose mbashyira mu kecuru ndangije ndamubwira rero ngiye gushakisha ubuzima barabahana igihe gitoya zareba uko mbarera ariko urumva ko niyo nabonaga 10,000 buri weekend narazamukaga numvaga umutima wanjye uri kubana hazamukaga njya kwa mukecuru nkareba uko abana bameze nkongera ngasubirayo hanyuma aho ngaho igisenyi naho nahuye n'urugamba rw'amagambo kandi rutute mu itorero baravuga ngo nashatse umugabo igisenyi kandi uko nazamukaga buri weekend dimanche narasengaga nicaza baranyicaza abashumba bati ibintu turi kumva ni ibiki bo ku gisenyi cyangwa bikigali biwacu bikigali kuko buri weekend narataga nazaga kureba abana urumva wasize abana mu icumbi kandi babiri ntago wababonye bitanu cyangwa 10 ngo yicara naho ngaho ugomba kumenya n'ubuzima bw'abantu uko bimeze wa mubyeyi we niwe umugabo yaragusize uramenye umwana ntazabe victime y'ibibazo by'urugo rwawe uzamwiteho umwana n'umugisha naragize narashe baranyicaza bati tubwira ukuntu washatse ukuntu wishingiye numva ngo uwe niho n'isi nanone tangije mbwira pasiteri kuko mwita papa namubwira none se papa hari umuhungu naba narazanye iwawe ngo akubwire ko ankunda ati oya
none se ibibazo nacemo ntimubizi cyangwa ibyo ndi gucamo ntago mubizi ati turabizi none se ubundi murumva ari njyewe ubuzima bwa cyangwa umubiri wanjye ni ikibuga abagabo birirwa bakiniramo umupira ntabo bababwiye amagambo nta makuru bafite mpita muhereza nimero z'umumama natahagaho hamagara uyu muntu aguha amakuru yose numvaga none narababaye nda narakara barabibona ko mbabaye ndavuga kubera iki ni mwebwe nakaboneyemo imbaraga ni mwebwe nakaboneyemo igisubizo none bakashubijemo imbaraga nibo bari gusenya n'ubuhamya bwanjye ahamagaye asanga ibyo navuze ni ukuri ndi mu kazi nabana nakoranaga n'umumama w'umusilamu mama jidai dahari imana imuhe umugisha na mama y'umuntu yarangaburiye igisenyi imana imuhe umugisha abo badamu babiri nabagire w'umugisha hari isenyi kandi ari n'abasilamu ngeze I Kigali nsanga bakanyubatse nibo bari kunsenyera ubuhamya batangiye kunyita andi mazina natangiye kwitwa indaya natangiye kwitwa wagiye kwicuruza wagiye kwishyingira kubera iki bwa buzima bwose naciyemo ngira ngo bari biteze cyangwa satani yari yiteze yuko ndi busufure ndi buse nabi ndi bujye ku muhanda se Imana yangiriye neza aho ngaho uwo mupapa nyine amaze kumpamagara yahise akemura icyo kibazo nari mfitanye ishyurira inzu ndabyibuka byari muri 2016 yanyishyuriye umwaka wa 2016 kugeza muri 2017 mu kwezi kwa gatandatu namaranye nawe umwaka n'igice muri uwo mwaka n'igice nsozanyije nawe uburi uyu muntu aragufasha akageraho ubufasha bwe burangirije gusa ndamushimira Imana imuha umugisha yabanye nanjye ahagarana nanjye yatumye abana banjye basubira ku ishuri cyane umutoya umukuru nawe bituma yongera kwigirira icyizere nawe arongera asubira mu ishuri ariko we tubifashijwemo n'abashumba yego mbona ko ubuzima hari impinduka aho niho niyakiriye ko noneho ndi umugore udafite ke umugabo gutegereza uzagaruka bimvamo numva ko ngomba gushaka kubaho nkanjye njyewe n'abana banjye kandi nkumva nshaka guharanira uburenganzira bwabo rero aho ngaho 2017 kwishyura byashe kungoramo ariko nagiye ngira amahirwe kubera kwihangana buri muntu wese yambonaga mu rusengero cyangwa yambonaga mu nza cyangwa yakumva amakuru yanjye akagira amatsiko yo kumvugisha wa mumama wanyakiriye Uganda ngenda bwa mbere nyuma yaho naje kumubwira ibyari by'uko byagenze avuga turi igisimburi igikoko nabimubwiye hashize nk'igihe kinini nsubiyeyo nk'ubwa gatatu namwe ntariko burya umunsi ngera hano bwa mbere nari impunzi ihunze gutabwa nyine mbimuteramo story aranaseka aravuga ati wowe nta wowe sinzi icyo uri cyo rwose Imana ifite ukuntu yagiye kugenza aho ngaho rero uwo mumama yaje kubona connection muri Canada umuntu amusaba kuza gutangiza ivugabutumwa mu Rwanda niwacu ku itorero ibyo bintu twarabigiraga byo gukora amafeeding kugaburira abana bo ku muhanda gufasha abana b'imfubyi kandi uwo murimo nubwo nta bushobozi wenda nari mfite cyangwa se mfite uyu munsi wa none nanjye ngira uwo mutima wo gufasha usanga nubwo ubwo buzima buba bugoye iwanjye hari indushyi kuko mpa agaciro indushyi kubera ko ndabizi iyo waciye mu kintu giha agaciro noneho ubwo arampamagara ati kufite connection mu Rwanda waguhuza n'uyu mugabo w'umugande akaza mu Rwanda ukamufasha mu bijyanye na evangelization ko bafite ibikorwa ibi n'ibi numva harimo gufasha numvise harimo gufasha ndavuga ngo hari Imana yabimpaye n'akazi ndamwakira muhuza n'umushumba bidufashamo twemvita wa mukecuru w'umunya Canada ya atuye muri Canada ariko yari yavukiye muri Brazil araza aza mu Rwanda aje mu Rwanda rero turakorana nari coordinatrice w'ibyo bintu byose aho ngaho niho Imana yanyishyuriye inzu ku mugore w'umusilamu hariya ku muhima nari murimo amezi ane yakubiseho ingufu n'indi nyuma y'urugo wa mupapa rero uvuye Uganda agera mu rugo aje kundeba kuba bamuhaye contact zanjye asanga nicaye nyuma y'urugo namwakiriye hehe ku muturanyi
maze kumwakira kumuturanyi ndamusobanura ni wanjye ariho ingufuri kubera iki se hadafunze nuko ntarishyura urimo ameza ngahaya naye naye umupapa yese agira gutya arayabara 120 by'abandi ndabyishyura ahizo ni imbaraga z'Imana no gukora kw'Imana aho ngaho twinjira nyirisina mu gikorwa ariko mu papa avuye iwabo Uganda aje mu Rwanda yumva yuko ari uzahakorera nge nkabafasha wenda bakazamana nk'akazi gutyo akodesha cya gipangu nakubwiye yishura imyaka itatu hari ijambo rivuga muri Bibiliya ngo nzakenyuruza abami ngo ukenyeze ndi umugabo guhamya ko Imana igikenyuruza abami gakenyeza umuntu mbo muzungu haziye tupresenta ibyo twakoze noneho njyewe nari najwemo n'umwuka w'ubwenge n'ikiyiko naguze nacyakiraga fakture na airtime turadukarita twari tukiri hadufata nkadushyira mu ibaga basaba raporo she natanze raporo igitabo cy'amaresi gusa yego noneho ayo guhamagara nzana bwa bukarita bwose nagiye nkwesha muzungu nanjije namubwira mukore totari hanyuma mumbwire balance bakora totari na balance nyitereka ku meza sinzi impamvu Imana yari yankoresheje ibyo ngibyo hanyuma rero nta magambo menshi navuze baba anti bavuye Uganda arabategera bavuye Kenya arabategera basubirayo hasigara wa mupapa bari bavuganye kwaje gukorana nayo mu Rwanda kumbi wa mupapa yaramubeshye kwaba mu Rwanda nubwo ari umuganda ari kwaba mu Rwanda atari ko bimeze kandi buriya niba hari abantu bagenda gutya n'abazungu asanga si watuye arangije icyo yakoze yaramubwiye ati none usubira iwanyu mu gihugu cy'iwanyu Imana nica inzira ibya hano bigakomeza nzaza kugutangiriza ibindi wanjye hanyuma ifunguzo ziyo nzu wakodesheje buzihe Josée niwe uzakora ibyo wakagombye gukora agende yimuke n'abana be bajye muri iyo nzu kubera ko yari yamaze kumva situari yanjye yaganiriye na mushumba nanjye twaganiriye mbese turahuza nyiyumvamo dutangira gukorana rero nubwo bitashe gukomera cyangwa se gukomeza ageze iwabo koroni hitiza ije biba ngombwa umukecuru w'imyaka 60 na hariya byari bikomeye agende iwabo Brésil nta makuru ye nongeye kubona ya myaka yishirangiye icyo nakoze naravuze ngo reka nsubire mu byo nshoboye ibyo nashoboye mbireke ntanga inzu z'abandi subiza ifunguzo feeding ndazihagarika ariko hagati aho ngaho izo feeding twa nabonye Imana ingaburira niho mbese natangiye kubona ko Imana inzi kandi nkunda yego niho natangiye kumva noneho ngeze ikizere cy'ejo hazaza none natangiye kumva burya nabaho n'umugabo adahari nabaho n'abamfasha badahari bataje kuko nagiye mbona Imana intabara mu kibazo mbona intabara mu kibazo nta muntu ubigizemo uruhare ahubwo Imana ikagenda ikabuza umuntu amahoro akantekerezaho ikamufosinga ku buryo ari buze gukora icyo yakagombye gukora rero hatari imbaraga z'abantu hari imbaraga z'Imana zitabara uyu munsi wa none ndi hano murabona ndakeye nta kibazo mfite ndashima Imana rero hari imbaraga z'Imana zigirira umuntu neza zikamurengera abantu badahari nubwo ibyo byahise bigatambuka hari abagize amatsiko barambaza ngo usubwe urugamba rw'abagabo warugenze mute baraje benshi ariko nta kizere nta n'urukundo nayo nyifitiye umuntu witwa umugabo nta n'umwanya nari mbifitiye umwanya wanjye wari kubana wari gukora kureba ubuzima bw'abantu umwanya w'abagabo wapi yego ndi umuntu nambaye umubiri ariko noneho icyo uwo mwanya ntawo mfite hano nari mfite ubu ngubu ntawo ntawo mfite n'ubu ngubu urugendo rurakomeje nuko kwita ku bana bawe nawe umva uyu munsi wa none n'ubushize narabikubwiye muri iyi myaka 10 mbonye ko abagabo ari abanyabinyoma hari urugero hari nk'uwo nemereye muho umwanya kandi bose bazaga intera rimwe ndagukunda tubane umbere umugore dufatanye urugendo ariko amasezerano na promesa zose bikarangira ku munota wa nyuma rero impamvu uvuga ngo nta mwanya mfite nuko ntarabona ufite umwanya
nk'uwo mfite njyewe. Uyu munsi wa none barabeshya barashukana abanyarwanda bo rwose bagira ngo ni virusi babateyemo. Kuko arushaka kuba hari abashatse kugendera ku buzima naciyemo. Hari umugore n'indushyi wa muhi 10-20 nabona ibyo nshaka. Hari n'abantu babiyubashye batinya kujya mu maroji cyangwa se mu gufata bamwe batega ku muhanda akumva yuko umugore w'umupfakazi cyangwa se umugore wibana wenyine yamwinjije akamugira deuxième bureau. Njye ntago ndi deuxième bureau y'abagabo, sindi n'ikibuga bakiniramo, ahubwo njye uwo nkeneye n'uwo twafatana amaboko tugakizwa kimwe, tukizera kimwe, tukagira intego imwe, tugafatanya muri byose, akankunda nkamukunda kandi akandinda gukomereka. Uwo nguwo yumva yabyiyemeje sawa, ariko nabwo ubwo nabanza kugenzura ntabwo ari uguhubuka. Nyamuneka narahahamutse, nkaba nsoza mbashimira abantu babanye nanjye bagahagarana nanjye, tuzakomeza. Hari byinshi nzaza mbabwire ku mbaraga zivura ibikomere cyangwa se amahame atanu umuntu yahagararaho akivura igikomere ntawe umubwiye ngo komera. Ibyo nibyo byamfashije kumara amazi. Imana ibahe umugisha rero. Josée ndagushimiye. Nta n'ikindi kibazo ndi bukubaze. Iby'ingenzi wabitubwiye, ibyo nagomba kukubaza wabitubwiye. Ndibaza yuko abo bigomba gufasha biri buze kuza kubafasha. Wakoze cyane rero kuri mwanya uduhaye nanone. Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane. N'uwabakeneye ubujyanama, nimero yanjye iba iri hasi yampamagara rwose pe. Ndi tayari kumufasha no kumugira inama. Ndaza kuza kongera kwishyiraho rwose. Ndi ku kiganiro cyabanjiriho n'icyo uyu munsi. Ndi tayari. Hari nk'umupapa uri hanze yahise ampamagara. Nakoze counseling iminsi ibiri. Nawe umudamu yamukoze nk'iby'umugabo yankoze. Hari abantu rero bafite ibibazo bikwitinya. Bikwitinya nibigirire icyizere, ubuzima burakomeza. Yego. Imana ibagirire. Na nyuma zero irakora. Bye.